Cyakoze amafaranga mubivemo, dore batangiye kumyutinga. Mubivemo. Mubivemo, mubivemo byo koza amafaranga, dore batangiye Nimwongere kuyapangira. Nimwongere kumwoherereza amafaranga. Nimwongere kumwohereza amafaranga, dore we na Kamarade batangiye kubipangira, mwabibonye. Mumeze mute mwese? Noneho muri kunyumva? Sinzi ibintu twari tugiyemo. Umva ye. Mwarewe. Atangiye kukwemera shamitsu. Oya, ni izina ry'Imana, ni ukuri kuba nta muntu wandemeye wabaye. Shamitsu. Nzamura kuri iyi ngiyi yanjye. Nakuzamuye mitsutsu, ngaho zamuka mu myutingi imwe rero. Wir haben Zeit, ja bekannt. Muramyutinga iyihe? Myutungura ntabwo turi kumva mu mitsutsu wa myutinze. Kalim? Burya si muri kunyumva? Eh, Sinzi ibintu yari agiyemo ngo bya gifuti, mfiteho amadolari 100 nyakibice 26. Ubwo nyine aya magifuti yose yohereza. Nari nangiye kubona atangiye gukanda ku bintu by'umutuku, ntabwo mbizi. Nyine ni mu bikande hose wumva wabimenye. Ah, yagiye kubyiyoherereza. Mujye mumbabarira. Kadafi, ugeze kuri airport, uri kujya hehe? Hey, ninde ugeze kuri airport we? Ni Kadafi. Hano ubwo ngubwo dukoze iki ku kijyanye na ka gafaranga? Kadafi, nyereka iyo airport turebe. None aba boss bawe dore boss wacu ntabwo yari yaza, boss Lady hano, Janine baravugana. Ngo ngende muri Amerika. Aba nibo, yego, twakubonye kabisa. Ah, kiriya kirere. Eh, twakibonye. Mumpe nimero zanyu mbohereze amafaranga. 078. Yatari ndagaswe. Kadafi, shyiraho kamera ndebe. Umva mbabwira inkuru nziza, basheri. Urumva, ngewe rero Network ye zirakwamye. Zirakujugunye. Yahuzu yewe, iyo airport ndi kubona nyizi. Jani, hajya ni he hariya ko ndi kubona tuhaziranyeho? Airport ndi kubona nyizi, iriya airport Kadafi ariho ni iya hehe? Ntabwo ari New York. Kereka natwereka mu mpande nanone yamaze kwinjira indani, so ntiyanatwereka ngo tuhabone. Voilà. Abase bagiye. Mitsutsu na mitsu, network iramutwaye. Maximana baramanutse. Network bose baragiye. Bageze ahantu hatari connection. No network. Mwaramutse, muraho? Waramutse. Muraho. Wiriwe. Neza. Murakomeye? Tumeze neza. Nishimiye cyane kuba ndi kumwe namwe nubwo nasanze imisango irangiye, ariko njye nizihira imisango cyane. Numa niwe mare harya no muri marene cyangwa Ni uri? byose, wowe vuga ndi kubyumva, ni byose, yego. Numa. Yes. Sinzi nimba mwarangije kwambika umwishywa, ariko nzi neza ko ninjira mvunyisha ntigeze mbona bakwera, ariko nta kibazo, n'ubundi akaryoshye ntigahora mu itama. Ntabwo turakwera, tuzakwera mu minsi iri imbere, tuzabatumaho muze mutahe n'ubundi. Muri make mwavunyishaga, ntabwo byari imisango. Ntabwo byari imisango. Mwavunyishaga. Nzaba mpari nanjye. Murakoze Mbonye cyane kudushyigikira. Njye ngira umuco mwiza cyane wo gutora ubusurira. Oya. Aho Rwose. utyo. Usyo, usyo. Utyo. Natoye ubwa mukuru wanjye, bamuca inka y'imirindi kubera kutegera, ngo batinze kumara amavuta, ariko namubwira turi icyohe, ntabwo uzi gukora mu mayasha. Ariko nta n'ikibazo, ntago Rwema nawe yantenguha. Niyo mpamvu nanjye nzaza nti kubita kuri ka kandi Oya se. barataka maze gara. Wow. Masasa n'amazi. Se kandi mwivanga indirimbo ya Masamba na kakandi. Ntabwo ari amasamba. Grace, Grace. Iyo ni Rwagihuta yaririmbye, Rwagihuta ni Ni igisimba kinini. Ese nawe urakizi, Grace? cyane Grace, uzi ibintu. kitaryana. Nacyo urakizi. Iyo nkibonye numva mfite ubwuzu kiryana agatsinda kacu. Exactly, rero wizanamo ibyo ngo kubita kuri kahoya. Cyenda guhuta, Grace. Ariko mu Grace. minsi mike cyane. Grace. Yes. Oh. Hari ka kandi wambwira ngo Ndakumva. Hari bya bindi wambwira ngo ndihiboko nsezero nyiri muti igihe cy'amatage kirageze. Nasi urayiririmba n'indi uri hano, uretse niviriye ku kazi sha. Rema yagiye. Ese ko ufite ubwoba? Umuntu uri hano arahari. Ubwoba, ariko Neri, ariko ni Igete, ni Enerite. Ni Igete. Ninde uvuze? Ni Gete Ariko ko Igete, witinyeye mama. Ubwoba biti bari Sharwema ni musaza wanjye. Ko none se yarabyibagiwe ku buryo we ntabyo yatubwiye? Ariko Numa namubonye we. Abo mwacu Antanga turabazi. yirukanka, Janine ati hwi. None erega umuvandimwe tugomba kumuba hafi. Ariko.